Ishyamba, ishyamba, mama we, ishyamba. Ngwiyo mvuze inka nziza, Mirindi ya ngoma, mera kuzi iwacu, Mirindi nyakubyara mbanzi ziteza neza, Mirindi ya ngoma. Ishyamba, ishyamba rikwiye iki, Mirindi nyakubyara? Ishyamba rikwiye inka, nararihindahenze, Mirindi ya ngoma, narariguyaguye, Mirindi nyakubyara, ndarigurira riranga rirananira. Ishyamba rikwiye iki, Mirindi nyakubyara? Ishyamba rikwiye inka, Mirindi ya ngoma. Muraho, muraho, mugahorana abakobwa n'abahungu, mugahorana ibirori byiza nk'ibi ngibi. Ni impamo rwose, mbazaniye inkuru nziza. Babyeyi, nimuyakirize impundu, bagabo namwe mukome mu mashyi. Ni ukuri kw'Imana zamigenzi zimaze kwibaruka. None rero ngaho nimunyemerere mpamuke nivuge kandi nanivugire mu mazina yazo. Amashyi n'impundu by'inka mwokagira ibyishimo. Jadi rubangukana bigurwa rutigimwa n'umukoma, sinigimana tabaye nabaye ingenzi nahenyetse umubisha maze nabaruka n'imugebe ragatiga turi kumwe rukakani rutica umugambi yameje guhiga neza ndinyika n'ikimfizi umvaze ndi rukoya rw'inkwaya, ndi rusakara n'inkubito nyir'ingoma, n'icumure cumbikira abacumbitsi, riri nyamibwa bupfuna ugenda n'ijabo kwijanja, banyita rudatinya mwene ntabwo barugegana ingoma, ndi umurongo wananiye abanzi abakubana Pacifique wasenye Imana warubera ndinda rwa Rwatambuga iwacu ni mu bufundo mu mfura zifungura ubundi harya impyisi n'ibisamagwe ndamutwa rubangukana bigwi twataramye ujurinde muhungu we. Ahubwo uri umuhanga mu kwivuga, bakaba abahanga bo kukwima amashyi. Nimba nta shyari, bakunyongerera amashyi. Nanjye namye ngira ni kutibanza bitera amazinda, ariko kubanza Imana ikurinda amazinda wanyemereye nka.